amezi 12 ndaza kukubaza uko umushahara wange bimeze ukarya indi muga ukadedemanga ahita afata magazine ayimwe amwerekezo mututu wimbunda amasasu 17 yose aya mu mariramo ibi bintu urabona biri mu buryo bubiri uyu musirikari wari umaze amezi 10 amezi yarenga 16 adahembwa uramuhereza ku rugamba tange musaruro cyo icyo ni kimwe uba ntawo uyu ni umusirikari uretse bitabaye kwihangana ngo gira kanu ko kwihangana muri ilunga yahise afata Krachnikov ye yerekeza kuri afanda ati ntabwo byakomeza gutya reka nge nikemurire kibazo muzi ikintu cyakurikiyeho se amaze kumurasa ntabwo yigeze yirasa ntabwo yigeze aturukaho yahise nta nwo ari wamufasha yahise ajya kwireporting ajya kwirega baramukubita umusore abamutari bakajya bamuca hejuru na moto abandi ariko bazana insyo ibibuye binini bamukubita mu mutwe abaturage baraho bashungereye bakomere aba baturage ba Kongo mumeze muti mujene bamukubita amabuye niyo cyaba ari igisambo kibye kwica umuntu kuriye ku karubanda ntihagira uvuga ngo stop ubwabyo biteye ubwoba abanje bamutera intare z'amabuye yari umusore president Paul Kagame ari kuvuga ku mibereho ibihugu bya Afrika n'uburyo bano bantu bo mu burengerazuba bashaka kubifata ubundi abantu birirwa bazerera mu bihugu byacu bamugari ngo barashaka ngo guharanira uburenganzira bwa muntu iwabo baba barabuharanire bwose bwarashize ugasanga uno muryango ufite umukozi w'umunyamerika wirirwa jarajara muri buri musozi ngo riguharanira gateka kazi na muntu iwabo bari kurasa mu nsengero bari kurasa mu mashuri iwabo bari kurasa mu mahahiro iwabo bari kurasa abantu ku muhanda mwabonye polisi za Spain ibintu zikora ihugu bya Espagne mwabonye polisi z'ubwongereza ibintu abantu baza kwirirwa bajarajara muri Afrika for now abarundi wende mutari mu bihe byiza bitewe n'ibyo ubutegetsi bubakorera ntago mbyirengagije buri hari ukuntu ngo bavuga ko nta butegetsi bwabaho budafite igice cy'abantu bubangamiye ariko hari n'igihe usanga nanone kuri leta no witwa ministere internationale urimo uragiriza president Evariste Ndayishimiye ngo muri ino myaka 4 yakomeje kujujubya ngo abanyamakuru abatavuga rumwe n'ubutegetsi nibande babikora batubundi ni ibiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye anyways so urabona ko hakirimo iki yo wenda cyatuma nk'ino wa ministere internationale uretse ko nge mbona abantu bo badafite uburenganzira bwo kuza kugena imibereho y'ibihugu bya Afrika nta zindi mpuhwe nta rundi rukundo kwirirwa baza bajerajera mu bihugu byacu baza gukemura ibyo batakemuye iwabo simbona ngo uburyo umuturage wa Amerika yaza kwigisha amahoro muri Afrika aribo batunze imbunda aribo bica barasabirabura uko babishatse mwaramutse neza murakomeye mwebwe mukomeje kubana na Mahobora TV mwebwe mukomeje kubana na Rugamba mwisesengura makuru ryacu stories na gonda zitandukanye zica kuri uru rubuga kuri uyu murongo mwagize neza mwebwe mukomeza kuntera inkunga kuntera ingabo mu bitugu ndabashimiye cyane bifurije kugira igitondo cyiza tugiye kwinjira mwisesengura makuru ryacu nimbone mu karere igiye kuzenguruka mu bihugu byacu Rwanda Burundi na Republika ya Demokarasi ya Kongo hani mu rugo ku mpamvu imwe cyangwa indi turahaba turahatinda tuhavuga ibihabira byose tugenda tubiganiraho ibyiza n'ibibi tukabiganira mu rwego rwo kugira ngo societe angari yacu iri muri ibi bihugu by'akarere k'ibiyaga bigari ibe yakomeza kugenda yihangira yishakira ibisubizo by'ibibazo bikunda guhora byugarije ingingo nyamukuru tugiye kuganiraho rero turaza kujya ku butaka bwa Kongo hari umusirikari ni inkuru y'umusirikari imaze kugira hanze n'umusirikari wagize gutya arasa wari umukuriye bapfa amafaranga ye ati atari yarahembwe ariko mu byukuri ikintu kibyishimenye nuko atari we musirikari wa mbere ku butaka bwa Kongo uhitanye cyangwa se urashe umusirikari umukuriye ni igisirikari kimaze kugaragaza yuko imibereho yacyo atari myiza imibanire yacyo atari myiza habe nakana gato ni inkuru nabonye kabisa ni inkuru nabonye yongera kuntera ikibazo kuri imibanire y'abasirikari ba Kongo ubwabo iyo batumvikanye bisha abaturage bumvikana hagati yabo ubwabo bamaze kwicana cyangwa se barasanye turaza kubyinjiramo turebe uyu musirikari ninde ese warashe yarafite irihe peti ariko yamahoraga umushahara w'amezi agera kuri 16 warushinzwe imari ari anamukuriye mu rushipeti agiye kubimubaza uburyo yamuri y'indimi imbere rwose hari ibintu uvuga ukabona nubwo wenda byiswe ibigize icyaha ariko ukabona birani feya mu buryo umwe cyangwa ubundi iki gisirikari cya Kongo ni igisirikari cyamaze kwitera icyizere ku buryo ari cya gisirikari mushobora kuba muhagararanye gutya ukaba waruzi ngo ufite amage wagakuwemo n'umusirikari ariko ukabuzi neza yuko bisa nkaho nta musirikari muhagararanye ndaza kubikwereka nimuza kumva uburyo ki uyu musirikari arashe uno mu bosi we cyangwa se arashe uyu musirikari wundi wari umukuriye muraza kumva ko birasa n'indi nkuru nigeze kubagizaho mu minsi yashize uyu musirikari wapfuye hano wiciwe hano igoma 2022 nanone arozwe nuwo yarakuriye ni igisirikare ubona cyamaze kwangirika imbere n'inyuma kandi guhira ibukuru kugenda ukagira hasi kuri private soldiers ubona ko byamaze kwangirika ku rundi ruhande turaza kwerekeza i Burundi president Evariste Ndayishimiye bamaze gushyira hanze raporo ni nk'izimushushu bikanya niko navuga
baramushinja kujuju by'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakamushinja kujuju by'itangazamakuru n'ibindi nk'ibyo mbese ngo gateka kazi na muntu I Burundi ngo aragahonyura kuva yaje ku butegetsi 2022 ariko hari ikintu ndaza kubereka ni tuza kuganira abarundi bavandimwe ndaza kubifata mu buryo bubiri cy'ambere hari uburyo wende byo kuvuga ngo ubutegetsi runaka bwibasira abaturage bubangamira uburenganzira bw'agateka kazi na muntu nk'uko abarundi mukunda kubyita ariko ngiyewe nkibona umuryango washyize raporo hanze na hisingaruka kuri cya kintu kigira giti ntabwo kabone bo ntabwo wende bibaye ngombwa ngo nirengagize ibikorwa bya biba I Burundi ariko cyo ntarabona n'uburyo abazungu aribo baza kugena imitegekerwe n'imibereho y'abaturage ba bino bihugu bya Afrika ni imiryango ubona yaje kiti imiryango itegamiye kuri leta ariko ukabona icyo bashyize imbere cyane n'ukuza gucira imanza abanyafurika gutse n'uwitwa ministere internationale turaza kubyinjiramo murebe ibyo nabonaga mu rutonde rwabo bari gushinja president Ivariste Ndayishimiye turaza kubyiganira rero nk'abarundi turebe uko bimeze ariko bayide abarundi mutangira no kwiga ku mbo open dutanga ibitekerezo aho ibintu bimeze neza dutangire kujya tuganira nabona gejo hari hoteli nziza hari ya ibujumbura yari yatashwe niba nabyita gutahwa niba nabyita kuyimunika sinzi mugerageze twikomera nk'abahangana narababwiye ngo ntago turi guhangana tujye tujaganyura biriya bintu biri byiza bihishe nabyo tubigaragaze tubirebe uko byaba bimeze mwabonye Ndayishimiye ninjoro hari twaboze tuganira garagaza avuga yuko uretse ko benshi nabonye bahise babitera imijugujugu ati nubundi stira aracyakomeje kujisha abaturage ariko reka twizere ko imvugo nziza nazo ubwazo wenda buriya zishobora kuzageza ishyira kuri pressure cyangwa ku gitugu ababa bazivuze bikabyara umusaruro mwiza ni Ndayishimiye bavugaga yuko agiye gukora igishoboka cyose ubu Burundi bukazaba hari igihugu ngo kidateza amaboko bagashaka buhaki cyangwa se abagitangamwo imfashanyo strategically birashoboka byakunda hari nabavuga yuko bino bizazana igihugu kirimo ngo ari ugusubira inyuma cyangwa se kiri kwitiza umurindi kugira ngo nikijye gusimbuka kizasimbuke ahantu hanini Burundi uracyari ku mwanya wa mbere ibihugu bikenye ku isi of course ibyo nibigaragara ariho rero abantu ariyo mpamva abantu bahise babona ko iriya mvugo ya nyiricyuba ironeva kwa bari nko kujejesha stile cyangwa se gukomeza gukinga abantu bikarete mu maso n'ubundi igihugu ngo gikomeze kimere uko kimeze akakanye ntabwo ari byo turi buze gutindaho cyane dushobora no kuba twakizerera mu mvugo mu buryo mu cyangwa ubundi tukumva ko ziriya mvugo hari umusaruro zishobora kuba azatanga so ibyo byose rero turaza kubirebera hamwe ku butaka bwa Uganda Nyamutoro umugabo we bamugize senior advisor mu bijyanye n'ubuhanzi kwa president Yoweri Kaguta Museveni kabisa Nyamutoro warongowe neza niko navuga cyangwa se warongowe n'umugabo kubyivugira ati you deserve better you deserve well ukwiriye byiza nyuma yuko Eddie Kenzo agizwe umujyanama mukuru wa president Yoweri Kaguta Museveni mu bijyanye n'ubuhanzi yarasanzwe ayoboye ihuriro ry'abahanzi ku butaka bwa Uganda uburira giye kwinjira muri presidence amatakomeje kubyara amavuta nyuma y'iminsi mike yarongoye ministry arongoye umunyamabanga wa leta muri ministeri ishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano ku butaka bwa Uganda Nyamutoro mukobwa mwiza kabisa wanamaze kwerekana n'umugabo mu muryango we nk'ugomba kumubera umugabo bihe byose nyine urumva ko na amatakomeje kubyara amavuta hariya kwa Eddie Kenzo ni Eddie Kenzo nyine buriya wamaze kwinjira muri politique byanga bikunda wenda batangiriye muri ibi bintu by'imiziki n'ibindi ibyo hari kubona ko buriya politiki yo aba yamaze kuyigeramo babahanzi rero dukunda kuganira mukagira muti politiki urabona ati shwishwishwi mukayigendera kuri n'ibindi nk'ibyo ntacyo politiki itwaye ikibi nuko wayikina nuko wayidelegate nuko wayiyobora so nibyo tugiye kugenda duhuriraho rero tugenda twiganira rero turebe uko bimeze niba utarakora subscribe nkandiraho ngaho ku ruhande uhita winjira muri no baganga ritubana nayo umunsi ku wundi ibitekerezo byanyu birakenewe inkunga yanyu kandi y'uburyo bwose irakenewe y'ibifatika n'ibidafatika irakenewe hagati aho ngaho reka mbagezeho ani nkitangazo ndagira ngo mumpe igitekerezo twamaze kubona imbogamizi iri buze gutuma tudakomeza kwitwa Muhabura TV imbogamizi zamaze kuboneka nyine buri ya utera imbere n'ubura nibigenda bikwitambika imbere mu buryo bumwe cyangwa ubundi nifuje ko nabishyira mu biganza byanyu murumva nyuma yo kwitwa Muhabura twari tumaze kuzura ibihumbi 54 tugiye kuzura ibihumbi 55 reka mbishyire mu maboko yanyu nimumpitire mu izina riraborohera nimumpitiremwo izina tugiye kuba twakoresha wenda mushobora kunganira Muhabura kaba hari ibindi twakongeraho cyangwa se irindi zina mubona riraza kuturyoherera rirasoundinga neza mu matwi yacu ariko muze gushaka izina ridafitwe n'abandi bantu ku buryo riraba riri unique kuri twebwe nyine nk'umuryango mugari wa Muhabura twabanaga muri ubu buryo nuko byagenze ubwo nibiba ngombwa nzabasobanura more details about it ariko nuko byagenze twabanye imbogamizi ituma tugomba kwitwa ukundi kuntu izina Muhabura TV gusa tukaza kuba twarihinduka cyangwa se dusa n'abarivaho anyways reka nizere ko mumeze neza
ndakubwira ngo niba ufite gahunda yo gushaka abantu bagukorera makeup ku bageni bawe kubakwe wawe ndagukangurira yuko wahamagara kuri 0781715207 uyu ni Rita Nail and Makeup Artist manicure pedicure na makeup byose bisangamwo uyu umukobwa numuhanga mu bijyanye no gutunganya inzara kandi zibitse na byombi yaba umugabo cyangwa umugore numuhanga mu bijyanye no gukora makeup ku buryo ari kuri standard yo gusiga n'abazungu ibinkubwira nibyo nabone niboneye n'amaso yanjye niho bwa mbere nari mbibonye ariko suko wenda hari nabandi mutabikora it's okay ariko uyu numwe mu bahanga na gutangira ubuhamya rero niba wifuza abantu kandi bagusanga huri ni ukuvugana nawe ukavuga uti mfite ubukwe ndi kibagabaga ndi Kabeza ndi ku Gisozi hanyuma watugiraho ko twumvise yuko ufite studio ngendanwa numvise ariko menye bayita cyangwa se ufite ibikoresho ngendanwa bihagije ku buryo n'udusanga hano mu rugo uri budukore ibyo twifuza byose kuri makeup byakunda nuko uri buze kubigenza ufata kanimero hamagara kuri 0781715207 murabanza mwumvikane rwose nziko numwe mu bantu nabonye bari flexible cyane mbese yaje mu kazi azi ikimuzanye ubundi ubukwe bwawe abakobwa babe basa neza pe ku buryo uzagira uti uyu muntu reka nange murangire mugenzi wanjye akomeze adusigire abageni cyangwa se abagiye muri civili abagiye muri mariage byose bikomeze kugenda bimera neza acyane igitondo cyiza kandi rero reka duhere hano ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo nakubwiye ko hari igisirikare gifite ikibazo cyane kandi ntekereza ko ibi ngibi biri no gukomeza gutanga umusaruro muke n'ubundi kubijyanye n'urugamba iki gisirikare cya Kongo gihuriramwo na M23 uyu musirikari nuwo mu ngabo za Republika ya Rwanda Demokarasi ya Kongo FARDC yarashe mu kico mugenzi we wari umukuriye amuhoye kunyereza umushahara we ukuriye umusirikari ariko ntugize n'impuwe z'ukumurusha uhembwa menshi kumurusha namucya hembura wunyereje iyi case d'indiscipline ibarizwa mu gisirikare cy'uyu mugabo Tshisekedi ubwayo nizarimbura kino gihugu bamwita banza irunga uyu ni kapiteni cyangwa se yishe kapiteni Abati Bosina wari ukuriye imari mu mutwe wa karere ka gisirikare ka 33 k'ingabo za Kongo zirwanira mu mazi aba n'abasirikare babarizwa hanigoma ndumva babarizwa ino zone ino division ndumva ino zone ya 33 ndumva ibarizwa goma niba nibuka neza so yamurasiye rero mu kigo cya gisirikare cyahitwa Kasimbi ni mu mujyi wa Goma itorio ni mu mujyi wa Goma hari kuwa gatanu nejo hashize kuya 21 kanama amakuru avuga yuko uyu musirikari atanyuzwe n'ibisobanuro yahawe ubwo yajyaga kubaza ibijyanye n'umushahara amazi amezi 16 adahabwa ibyatumye rero ahitamwo kwihorera kuri afande we yarashe amasasu 17 urumva yamurashe magazi harya abazi by'igisirikare ni iriya mbunda ya AK47 iriya magazi ni ibiri mwa amasasu angahe amasasu 17 yose urumva ni nkahuye mu mariho magazine ati amezi 12 ndaza kukubaza uko umushahara wange bimeze ukarya indi muga ukadedemanga ahita afata magazine ayimwerekezo mututu w'imbunda amasasu 17 yose ayamumariramo ibi bintu urabona biri mu buryo bubiri uyu musirikari wari umaze amezi 10 amezi yarenga 16 adahembwa uramwuhereza ku rugamba atange umusaruro cye icyo ni kimwe uba ntawo uyu ni umusirikari uretse bitabaye kwihangana ngo gira kana uko kwihangana muri we icyoroshye kiri mwangaha nuko numwohereza ku rugamba ikintu cyoroshye ari buze guhita akora mu maguru yihuse n'ukugira gute n'ugusahura amezi 17 umusirikari 17.6 adahembwa kumwohereza ku rugamba iduka aracaho arasahura umuntu arahura nawe avuye ku banki aramufata ku ngufu amukuru atware aya mafaranga yewe n'umushyira no ku mirongo y'urugamba aravuga ati ariko subundi ndimo ndarwanira iki koko iki gihugu ndi gupfira cyo ari cyo kimari uretse kuba cyarambiye gutyo gusa byizina nibya bindi ngo na uhitamwo ahavukira ibi ni hahandi nyine ushobora kwicara uvuga ngo na uhitamwa ahavukira so icyo yakoze rero banza ilunga yahise afata Krachinikovu ye yerekeza kuri afanda ati ntabwo byakomeza gutya reka nge nikemurire kibazo muzi ikintu cyakurikiye hose amaze kumurasa ntabwo yigeze yirasa ntabwo yigeze aturuka we yahise nta n'uwo ari wamufasha yahise ajya kwireporting ajya kwirega baramufata bamuta muri yombi mwabonye kugeze kuba ministri w'ubutabera Kinshasa nawe bamaze kumufunga bamuhora kunyereza miliyoni 5 z'amadolari leta zunze ubumwe za Amerika mwabonye ko ushinzwe n'ubundi ukuriye ubutabera uyu muje n'umusatsi mwinshi Constant Mutamba nawe bamumereye nabi bitewe n'ibyungo yakizeho byo kubangamira urugaga rw'abavuka iki gihugu cya Kongo nuko nabonye yo tubivuze harabavuga ko tutabivuganye kinyamwuga ariko kinyamwuga yanyu sinzi nibizajya ituma wenda umukara tuwita umweru ngo Kongo nta nguni ni iyi nimwe nkubajije ngo nzima ntayo wabona kandi kuva kwa president
kuva muri president rwose kuza ukagira hasi kuri uriya musirikari wa nyuma kuri private ni igihugu ubona cyatereranwa mu byukuri so hari giye tuvuga wende wa mugani tukavuga izo mvugo nziza cyane nziza zo ku niba arizo kudatoneka niba arizo gusigiriza umukara tugapfa kuvuga ko wenda wajyaga kuba umukara ariko akaba ari umweru I don't know how we can say this ariko na kongo mu byukuri mu butabera urajya mu gasanga byacitse mu gisirikare ikintu nabonye kiborohere uretse gukata imanza zo gupfa uretse guca imanza zo gupfa mu gisirikare muri ubutabera bw'igisirikare cya Kongo ndese ho mwumvise yo butasi bwaho babafata uko babonye DMIP abahungu binjiranye na Tshisekedi hariya muri iharare muri Zimbabwe nti wabonye uko babafashe ubu nta uzi niba baratashye cyangwa bakiri hariya ntuzo bo yaravuze ati yo idiot the way yo DMIP abahungu bayo babafashe n'uburyo buri bagaragaza yuko bari idiot mu mikorere yabo cyangwa se badashyira mu bushishozi n'ubuhanga ngo bari gushaka kutujarajara aho ngo batwice ngo batwivugane ariko they are total idiot byavugaga na n'uyo nuno John Numbi so ni igisirikare nyine ubona yuko ibyo kukinenga nibyo byinshi kuruta ibyo wagishima by the way so ni ibintu rero biba bigaragaza yuko nubundi icyuho kiri ku butaka bwa Kongo kirasaba izindi imbaraga narabwiye ngo birasaba imbaraga zitari zaka kanya birasaba imbaraga zishobora kuzava muri twebwe nk'abaturage bakarera hari ni ajo nabonaga umujene bari kwica gace ntago nakabonye neza umujene bamukubitiye mu isantere abamotari video sinzi niba mutayibonye abantu mukoresha X nayibonye kwa wiri ngoma bamwishe nabi pe baramukubita umusore abamotari bakaje bamuca hejuru na moto abandi ariko bazana insyo ibibuye binini bamukubita mu mutwe abaturage baraho bashungereye bakomere aba baturage ba Kongo mumeze muti bega igihugu gifite abaturage babi aba twigize kugira mu Rwanda muri 94 uyu ni umusaruro nyine uva muri FDR n'iramwe bambutse nibyo bigishijwe hari ariko sinzi menye ariko nuko bagaba bamumbuta bira bintu byarabagaho umujene bamukubita amabuye niyo cyaba ari gisambo kibye kwica umuntu kuri ku Rwanda ntihagira uvuga ngo stop ubwabyo biteye ubwoba babanje bamutera intare z'amabuye yari umusore munini bamutera intare bamotari bamukubita amakasike mu mutwe kugeza iyi video nuko ntayibereka nikabutindi ntago nayibereka go hasi rero amaze kugwa hasi bamwe baraza bajajanga umutwe abandi bamotari bakaje bamuca hejuru kugeza ngo barebe kumwe kuvuyemo niko abandi bazanage ibintu mbona muri Kongo byanteye ubwoba video ndayifita hangaha babana mujye munyandikira mu gikari mumbwira ati duke ahari nibiza kunkundira ndayibanje ntago nayicisha kuri urubuga iri sensitive cyane iri ridikire birenze bikenewe ngiyo Kongo yacu ngiyo Kongo abasirikare bari kugira gutya aba bakuriye bakanyereza amafaranga yabo icyo babakoreye cyoroshye no guhita bagira bate babikiza bakabarasa ubwo se tuvuge yuko Kongo wayikorera iki tuvuge ko twakicece kirase kuko ngo ari mu kindi gihugu kitari cyacu tukabireka nyine bikazaba gutyo ariko ikibabaje nuko twe tubivuga gutyo none nka rubanda ruciririse tudafite nubwo bushobozi bwo gukoresha imbunda cyangwa se ikindi kintu cyari cyose cyabihagarika ariko ugasanga turabivuga gutyo yewe na nyuma yacu so niyo Kongo rero nta sinzi niba hari cyo twenda kuyikorera kindi no kuyibanira gutyo hari tuzakomeza wenda twisararangirika nkoresha iyo mvugo dukomeze tuvuge wenda fend of we never know hari ibihugu byinshi byari birimo umwanda kuri isi byagiye byongera bigatungana anyway reka tuve hari rero twigarukira Burundi gato cyangwa se twerekeze I Burundi umuryango utegamiye kuri leta no witwa Ministère international uri mu ragiriza president Evariste Ndayishimiye ngo muri no myaka 4 yakomeje kujujubya ngo abanyamakuru abatavuga rumwe n'ubutegetsi guca imanza z'abaringa ndetse nyine ngo kubangamira agateka kazi na muntu. Ndayishimiye bimariye imyaka 4 kuva 2020 aho bakoze ikigeranyo ngo kitwa ngo imvugo siyongiro nabonaga ngo muri raporo cyangwa se muri iki kigeranyo ngo bakise ngo Burundi ngo imvugo itandukanye n'ingiro aho ngo igaragaza yuko Ndayishimiye afunga abaturage bazira ubusa akanibasira abanyamakuru n'abanyapolitiki uyu muryango uragira uti mu myaka ine president Evariste Ndayishimiye amaze ku butegetsi ngo baharanira uburenganzira bwa muntu abanyamakuru n'abatavuga rumwe na politiki bakomeje gufungwa rero hadakurikijwe amategeko no gucibwa imanza z'abaringa uyu bamwita Tijele Chaguta uyobora akarere kuburasirazuba bw'amajyepfo ya Afrika muri Amnesty International avuga yuko nta gihe na kimwe abaharanira uburenganzira bwa muntu bigeze boroherezwa mu Burundi ariko uburenganzira rero niyo mpamvu nababwiye ngo Barundi nituza kwiganirira kuri no ngingo turaza kubivuga mu buryo bubiri ubundi aba bazungu birirwa bajarajara mu bihugu byacu ngo bari ngo mu biharanira mu byo guharanira uburenganzira bwa muntu
nkunda president Paul Kagame ari kuvuga ku mibereho ibihugu bya Afrika n'uburyo bano bantu bo mu burengerazuba bashaka kubifata ubundi abantu birirwa bazerera mu bihugu byacu bamugari ngo barashaka ngo guharanira uburenganzira bwa muntu iwabo baba barabuharanire bwose bwarashize ugasanga uno muryango ufite umukozi w'umunyamerika wirirwa jarajara muri buri musozi ngo riguharanira agateka kazi na muntu iwabo bari kurasa mu nsengero bari kurasa mu mashuri iwabo bari kurasa mu mahahiro iwabo bari kurasa abantu ku muhanda mwabonye polisi za Spain ibintu zikora ihugu bya Espagne mwabonye polisi z'ubwongereza ibintu abantu baza kwirirwa bajarajara muri Afrika so, for now abarundi wende mutari mu bihe byiza bitewe n'iby'ubutegetsi bubakorera ntago mbyirengagije buri haruko ngo bavuga ko nta butegetsi bwabaho budafite igice cy'abantu bubangamiye ariko hari n'igihe usanga nanone icyo mukunda icyo dukunda kwita igitugu nkunda kubona abantu bakunda kuzo ngo kitwe igitugu kiramutse kitabayeho ibihugu ugasanga nabyo byakorora ibyigingi n'ibyihebe byinshi cyane hari igihe ubusanga bano bantu bakanyizwe cyangwa se bashyirwaho igitutu cyangwa se icyo kitwa igitugu ubona ko ari bwo buryo bwo busigaye mu rwego rwo kugira ngo igihugu kibe sekiwa basikiriza igihugu pe naribonye muri Afrika ariko iki nge ntarumva neza n'uburyo abazungu baza kujarajara ahantu hose nkaho nge mbona ko ari impuhwe babaye ingorore rwose kuri twe badukunze none ugasanga nkaba ari gushinja umukuru w'igihugu cy'u Burundi yuko ngo abangamira agateka kazi na muntu niba abandi birirwa bajarajarayo ngo kuko umunyamakuru ngo taretse ngo abantu ngo cyangwa se ngo kuko abaturage batagiye mu myigaragambyo bakababuze cyangwa imyigaragambyo itemeye ngo ni ikibazo nimwabanye ko se ngo kuba mu Rwanda ngo imyigaragambyo itemeye ngo ari igitugu Hezo umwe mu Rwanda abantu bagiye kwigaragambya mu gasenyana na bya bintu bihari kandi binaboneka mu ngorane z'abanyarwanda niyo misoro y'abanyarwanda none ngo habeho ngo kwishyira ukizana ubwigenge n'ibindi nk'ibyo nkuko nabonye nyine byitwa mu byita bakaje kwigaragambya bakangiriza nibi so hari ibintu mbona njye ababazungu baza kudukorera njye ntaje nemeranya nabo eh urumva ngo bati ngo icanganyukishwa ry'amashyirahamwe ategamiye kuri leta muri politike rirakomeje kugeza ubu nta mpinduka zigaragara za leta kuri ayo mashyirahamwe mukuyakingurira urubuga rwo kuganiriramo ngo ibibazo ngo bikomeye bijyanye n'uburenganzira bwa muntu mu Burundi Ndayishimiye rero ngo byarangiye yagiriwe inama yuko ngo nibiba ngombwa ngakongera agatorwa 2027 ejo bundi ngubwo ngo agomba guhindura ino miterere ye akareka kubangamira abaturage no kunyiruza abantu ngo byahatu nahatu ariko wenda mu Burundi hagiye hagaragara ibibazo bimwe uretse ko atari nawe leta igaragara mu bibazo byahatu nahatu n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi no kuba bagira ibyo bashinja leta ntabura ntago ari mu Burundi gusa no mu Burundi no mu Rwanda muzajya mwumva inkuru nk'izo zivuga batavuga rumwe n'ubutegetsi barabangamirwa ntana bo biragoye yuko hari igihugu twabona gifite batavuga rumwe n'ubutegetsi bari buze ngo bavuge ngo babayeho neza ni hake cyane abiyita ko batavuga rumwe n'ubutegetsi eze nimubibona mu Rwanda ntazina nakirwe najya kuzana ariko utu tubazo dukunda kuba mu mareta menshi yuko hari igice ngo cyabitwa ko ngo batavuga rumwe n'ubutegetsi aho nabo baje ngo ariko ubundi uvuga ngo ntuvuga rumwe n'ubutegetsi niki muba mutavuga rumwe nicyo ngiye ubundi mashaka kureba so wenda byo bishobora gutuma dutera imboni mu Burundi ngo turebe ngo kuko nge nigeze kuba urugero mu Rwanda ngo abiyita ko batavuga rumwe n'ubutegetsi ni ibiki batavugaho rumwe nabyo ni ino mihanda myiza iri mu Rwanda n'aya mashuri ni ibintu byumba by'amashuri bishya byirirwa bizamurwa ni izi nyubako tubona z'ubucuruzi n'ukorohereza ishoramari izi byitwa kutavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nuko igisirikare kimeze neza kiri gukora akazi neza kitaweho inshingano zacyo kutavuga rumwe n'ubutegetsi n'u Rwanda bakeye nagiye nshisha mu imboni ngo ndebe nabo bari hirya iyo ngiyo ngo urabona ngo ugasaba ukagishaka ukakibura nabo bitwa ko batavuga rumwe n'ubutegetsi ugasanga nyine Wewe ugasanga giye nakubwiye ngo ahantu tuhageze byaje bengomwe wiko dukora kanu kwa kadeba. Kamba de mbere yuko uyita utavuga rumwe n'ubutegetsi ni ibiki mutari kuvugaho rumwe. Kuba muri opposition gusa ntago byemerera umuntu kuba yayo ngo ahabwe rugari mu ikigaragara ruko aje gusenya ibihari kandi bizima bifitiye akamaro rubanda. Nge niko mbibona. None ibi byatuma dushyira imbone mu Burundi tukareba. Nisa bitwa ko batavuga rumwe n'ubutegetsi ndayishimiye abangamiye afunga anyuruza ashyiraho igitugu nibande babikora batubundi. Ni ibiki batavugaho rumwe n'ubutegetsi bwa ndayishimiye. Anyways, so urabona ko hakirimo iki yo wenda cyatuma nk'ino wa ministre international uretse ko nge mbona aba bantu bo badafite uburenganzira bwo kuza kugena imibereho y'ibihugu bya Afrika. Nta zindi mpuhwe. Tarundi rukundo kwirirwa baza bajerajera mu bihugu byacu baza gukemura ibyo batakemuye iwabo simbona ngo uburyo umuturage wa Amerika yaza kwigisha amahoro muri Afrika aribo batunze imbunda aribo bica barasabirabura uko babishatse uko bitsamuye ariko ugasanga no mu bihugu byacu bya Afrika aho baje kwigisha amahoro niho hantu utapfa kubona umuntu atunze imbunda mu buryo bworoshye ibyo ntabyo ndabona nimujye mubona ngeze kuri iki kintu rwose sinzi uko bizangendekera sinzi ariko nge mbona nta Centre National ababunya Canada kuza ngo kuvuga ngo bigende gutya ngo mu Burundi makuru se bayakura barahaba barabibona nuko gushakira amariro mu bihugu byacu bajerajera bakabaha amamisiyo nta rukundo rwabo mbona so wenda
tugende kuri utwo tuntu twabo tutange ntaraza guhagacije na kwijana wenda dushobora gusa n'abatirengagiza cyane tugakomuruswa n'ingasire tukirekeza imboni mu gihugu cy'u Burundi mu bice bitandukanye tukarebe se itangazamakuru ryaho ribaye gute bavuga ibiki n'ibiki batemerewe kuvuga ese ibyo babuzwa ubundi babibuzwa mu ziye inyungu z'igihugu n'abaturage muri rusange icyo ni kimwe cyakabiri nkuru mu Rwanda inkuru zo guca igikuba ntizemewe wanabizira rwose inkuru zo guca igikuba guhamura abaturage kubakura imitima ibyo ntibyemewe exactly ni inkuru ushobora gukora ukazira uvuga ngo abanyarwanda bararimbutse abanyarwanda byarangiye barashize nibindi bashize bati ni wende hasho dizo mwabonye ko mu Rwanda dufite abarwayi bamaze gufatwa no bushita bw'inkende monkeypox turabafite bamaze kurenga muri bane inzego z'ubuzima niba zatangaje ko abo bantu bagaragaye bashyizeho icyo twita policies cyangwa se measures zo kurwanya icyo kintu inzego zifite ububasha ubwo zagaragaje yuko ari ikiri gukorwa noneho uraje nk'umunyamakuru uti Rwanda noneho bose bararimbutse barashize mu by'ukuri ibyo bintu uvuze uri Musanze icyo cyorezo kitarahagera uri Nyagatare uri Rusizi uri Karongi uri Ngororero ahita agira ati nyamara kuko twashize ubu tubibonye umutanga umunyamakuru abivuga nawe ntiyagire n'umubaza ati ibintu uvuze nibyo turabizi neza mu Rwanda twese yuko hamaze kugira monkeypox ariko inzego zikagira ziti ngamba zose zishoboka zafashwe nimutuze mukomeza imibereho yanyu so nibyo rero nari nkubwise niziye nkuru wende ziba zabujijwe gutangazwa niziye nkuru ziba zitemewe nibindi nkibyo byo nibyo tuba tukabaye dutindaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi tukamenya ngo hanyuma icyo gihirira abo bantu bafashwe kugakanu cyangwa se bafashwe kumunwa byari bikwiye cyangwa ntibyari bikwiriye by the way icyo nicyo numva mu gihe dufite daso ziri gukora nabi ziri gukubita abaturage zibica zibaniga iyo nkuru kazi ukayivuga ati bamwe mu nzego ziri mu rwego runaka barimo barakora ibintu nabi kandi bahita bakurikiranwa n'icyo kiza murabibona cyaba ikibazo wenda hari uburyo ibyo bintu bivugwa bikajya no mwitangazamakuru bigakomeza bigapendinga bikaba umwanda ntibikemurwe so we rero no nko mu Burundi wenda mbona bahita bumva ko biriya bintu bavuze wenda batababeshye cyane nibaza kujya muri ibyo by'igitoro basanga ari ikibazo kigikomeye gikomereye n'abaturage nibaza kujya mu bijyanye n'amazi wenda basanga ahantu henshi nayo imiyaga nkuba n'ibindi nk'ibyo imihanda irangiritse imeze nabi wenda mba numva ibyo byo byagatije umurindi zino raporo nk'izi za ba ministere internationale ariko mu byukuri sinjya mbibona nge nk'urukundo mbibona nko kudushakiraho amaramuko n'amariro nta rukundo urundi njyemo na muri aba bantu bituma abigenda gucya so abarundi rero buriya ni namwe muzi ukuri kuruta undi muntu uwo ari we wese abarundi muzi ukuri niyo mpamvu ngira ngo tuze no kwihurira aho muri comment ese president Evariste Ndayishimiye ibyo aribyo byose nabonye atangaza ko nibura ashaka gushyira Burundi kuri standard yuko kizaba igihugu kizaba kidatega amaboko kuko bamaze kwivumbura yuko bifitiye umutungo munsi y'ubutaka ariko Ndayishimiye bwana Neva hakaba n'ikindi kintu cyo kuba Burundi bukwiriye kwiga koroheriza ishoramari ari wari umuntu wabonye uvuga ngo uvuga kuri president Ndayishimiye ariko sha wobukangande so icyo wera umuntu yatangaho nk'igitekerezo nuko mugomba kumenya yuko Burundi hagomba kwigwa n'uburyo bwo ningende kuraranganye mbone mu karere ngo ndebe uko bimeze hagomba kwigwa n'uburyo bwo korohereza gufacilitating icyo twita ishoramari investors bakinjira mu buryo bumwe bworoshye cyambere bakaba bizeye security yuko nibinjira icyo gihe security yabo izaba iri sinzi uko nabivuga mu kinyarwanda izaba nyine iri furu bayizeye bagashora imari kuko impamvu mbabwiye ibi Barundi bavandimwe naganiriye n'abarundi benshi kandi nabonye atari inyanga Burundi atari inyanga gihugu zagiye zimbwira yuko akiri birantega umutekano w'u Burundi bambwira ko gushora imari hariya kimwe mu bibagora ari ikibazo cy'umutekano ushobora kugenda ugashinga business ejo ugasanga bamwe mu bayobozi bakuru mu nzego za leta nibo baje kwinyuruza cyangwa kuyidobya kuyiba no kuyibangamira n'ibindi nk'ibyo so uba wumva yuko tukiri utuntu tw'udutegura rero tuba turi muri mu nguni zimwe na zimwe hano ku butaka bw'u Burundi icyo dukora cyangwa se icyo turwanira nuko byanga bikunda mu buryo umwe cyangwa ubundi turarwanira ko bishobora guhagarara bishobora kugenda bikemuka bitora umurongo so rero Barundi bavandimwe nizere ko mukomeza kugenda mu miranezi reka twerekeze ku butaka bwa Uganda yoreka guta Museveni yagize Edikenzo senior advisor muri presidence mu bijyanye n'ubuhanzi cyangwa se umujyanama mukuru mu bijyanye n'ubuhanzi yarasanzwe ayoboye ihuriro rya hanzi hano ku butaka bwa Uganda ibi rero byatangajwe biciye ku rukuta rw'umugore we Nyamtolo ni ministri n'umunyamabanga wa leta muri ministeri ishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro uyu mukobwa kabisa niwe wahise aza abishyira ku rubuga ati you deserve better kabisa cyangwa se wari ukwiye uno mwanya baguhaye yabicishije ku rubuga nkoranyambaga kabisa ati ndagushimira Edikenzo yagize ati ndagushimira Edikenzo kubw'akazi wahawe unagakwiye ntewe ishema nawe nkuko bisanzwe yarangije arenzaho udutima twinshi Nyamtoro rero yanashimiye Perezida Museveni wibutse umugabo we akamugira umujyanama we uyu mwanya ubukomeye mwokabyara mwokagira imana mwe izi ni inshingano ziba zikomeye uyu muje n'abagiye gutangira hano ku gihugu cya Uganda
urabona ko rwose ariko nyamutoro nawe nubwo wenda umuntu yavuga ko atoroshye ariko edikenzo nawe ubona ko ari umugabo ari umwe mu bagabo bavuga ari kumvikana hano ku butaka bwa Uganda cyangwa se ufitiwe ikizere mu buryo bumwe cyangwa ubundi hakaba nero n'abari kuvuga yuko Museveni n'ubundi ngo bari kubona yuko byanga bikundana amandi kurikiyeho ashaka nayo ngo yashatse kuba yayigotomera uyu musaza w'imyaka irenze 73 mandi kurikiye nayo ngo arashaka kuyitapfuna kabisa kuyitamira vuge kwitamira mwo kabyaramwe na aho narimvuze nabi so ngo arashaka kuba yayifata nayo akayicakira mu biganza bye kuko ngo uburyo ari kwiyegereza urubyiruko muri no minsi uburyo ari kwiyegereza ibyamamare aba celebrity ngo biragaragaza yuko ashaka ko muri mu minsi iri imbere bakongera bakamutiza ukuboko mu bijyanye no kwiyamamaza mu bijyanye na kampeni zishobora kuba zamukingurira inzira ishobora gutuma asubira akongera gutegeka Uganda rero reka tubwire Edikenzo duti congratulations uyu muhungu afite amamuko mu Rwanda kuko umubyeyi we amakuru mfite yuko ashobora kuba afite amamuko mu Rwanda na Uganda hose umubyeyi umwe mu babyeyi bababiri umwe ari ukuntu ashobora kuba ari umunyarwanda so nuko bimeze rero reka rero nsubishyira amakuru yacu ngo ni makuru araza kuza mu masaha imbere mbabwire ngo blessings over blessing muhahe murongo